Mu gihe umuntu uzi ko nta tuzi akuvomera, uzi ko ukwezi kw'inzu kudashira ngo umuhamagare, utajya kurya ngo umuhamagare, nta kintu nyine mu buzima muri Akoze kwa ngewe, reka mubwire, ngewe ntwitamurana nahuzwa ari uko amenye ko ntwite, narabimenye naririraga. Ubwo rero awe amorasi, amora asigaye azi kuvuga. Amorasi Keti abora amusize muri salo nyine, nibwo narinje numva naniwe. N'ubundi burwa kubimenya tukakuvugisha ikosa wakoze, ikosa nakoze kuri amora mbimenye nahise murwa ikintu cyitwa inyama, nawe nzumvishe zikambangamira, kandi nta kintu njya murwa kabisa, oya si nzasubire awe gusa. Kandi mba mbona namwe mwarasaze. Ahubwo mumbwire kuki nubika inda sha, nkumva birambangamiye pe, nkumva nyine ndabangamiwe kandi nta kibazo nzi mfite. Ukuntu uti mane se, reka kubyarira mu rugo nta gisebo kirimo. Buriya umukobwa wabyaye aba azi ko abyara, anavuga ati njye mpfuye. Njyewe umukobwa wabyaye ndamwumva kuruta uwukuramo sha. Mumva hari igihe uzakuramo ukuyemo, ariko muri gukabya namwe mwarazinteye. Abo nk'iyo umuntu aje akandika comment mbi, agahita agaruka akandika inziza, aba atekereza ko iyabanje ntayibonye. Gusa ndagukunda, usa nka se wa oya, azi ufite amazi menshi, niyo mpamvu amazi menshi mu nda se. Abatarabyara bose ndata nta umva nkubwimba bwimwe. Umukobwa ufite imyaka igera kuri 22, 23, nawe akatubwire kandi atari isugi, ngo ntabwo ngo ubu wakabaye warabyabwa nuko wazikuyemo. Naho ubundi baratubeshya. Ndashaka guhura nawe. Miki, ndagukunda meze ntiwamenya. Mana, ndanywa iki se shaka ko nta kintu nshoboye? Akantu nshoboye ni kano, nimba garumbwire nzi agashampanye nako kazera alcohol. Mora izasohoka ryari? Muri kiriya cyumweru ntabwo ari byiza kubyara rega, nta kintu bitwara, nta kintu bitwaye, usibye ko tuba twumva ari ibyadanye. Njyewe rega wambere indyarya, wambere umunyakuri, I don't care, nta kintu na kimwe wabindebaho. Ariko rero reka mbabwire mwa bantu mwe, se tunywe iki nanjye mbari Patrick dusangiye kangahe? Mu gihe umuntu uzi ko nta tuzi akuvomera, uzi ko ukwezi kw'inzu kudashira ngo umuhamagare, utajya kurya ngo umuhamagare, nta kintu nyine mu buzima muri mu mafagitire y'ukwezi kwawe agufasha, uwo nguwo kumukapinga ugira ngo hari ikintu uba uhombye? No njyewe uyu muntu andyarya soroba wacu se sha, Imana iramuba hafi kandi arabicamo kabisa. Iramuba hafi kandi arabicamo kuko ibyiza byose biri imbere.